Nje mu rusengero se. Yego rwose. Ni aka ruko mu rusengero biruka rya. Mu rusengero. Aye, ibyo rusenga ahubwo mba mbaza ati mperuka gusenga ryari. Nawe mu rusengero tuwe tubiretse. Ni dawe mu rusengero aho ntiwakwikoza. Bora ndi kubajije hari amakuru n'imbifite. Eh. Ni hari amakuru n'imbifite. Nawe no bora information zanjye zose bawazi kuruye. Uburi mu buri mu bantu badashaka no kugama ku rusengero no gwimvura ya gusaba. Arega urusengero usanga abenshi bari kujya mu rusengero batazi kuko abantu benshi usanga abantu benshi bari kujya mu rusengero batazi n'ikindi n'impamvu bari kujyayo hari mu sister nawe ntago ndi muri muvuge kuko ibintu byo maze ntago byiza ama sister no mu prosato none hagi ajya mu rusengero agasanga none akava mu rusengero ajya n'ubundi imyenda ibiri kubwo aruve mu rusengero akinjira mu modoka ahita hindura none agahita dusanga hano turi guciringa kamwaza ati se wagiye mu rusengero mu biki no akiva mu rusengero usanga ari n'umuntu igumutegereje gusanga wese bakora icya kamwira ati se waruzi ibintu warubwiyemo ugasanga mvuze ikintu nsubiza ariko nge ntago ndujyamo ariko nubangura uri ya musisa yese akinye imiryango y'urusengero ntiwarwinjiramo no apana no kurwinjira uzikintu ngiye gukorera mfite abapasiteri b'inshuti zanjye benshi hari pastor Samuel na pastor Eric rwose niba mudukurikiye nyabona uyu muhungu mu mundambure y'ibiganza ababaye aba hano babanga bakunda muri ibiganza bw'ibintu by'urusengero rwose ngo warabyibagiwe no ariko kujya mu rusengero ntabwo ariko gusenga nkuko nari mbikubyiye hari abantu benshi cyane bajya mu rusengero ariko batazi ikintu bagiyemo so nge rero njye nsenga buri uko umutima wanjye utera niko ntera ishengesha ureka gusoma bibiliya ryari n'ubundi nanone reka ngusuza yasemo kugenda ubana natwe muri gahunda zigenda zitandukanye ndetse na serivisi zitandukanye za Big Man TV ndagushimiye kandi nanone ngo ikaza aho herereye hose waburire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mijyi itandukanye ama state atandukanye ku migabane itandukanye none nanone ngo ha ikaze kuri Big Man TV ari nako kandi mbonera akanya ko kwifatanya n'umuntu uwo ari we wese ushaka kuba atameze neza kugira ngo nta mvure idahita ibyo umunsi ushaka kuba atameze neza ariko ejo bikamera sawa byose hamwe no gusenga bigenda sawa nkuko ubona n'ubundi kubisanzwe kuri Big Man TV ntabwo mba nijye nyina ubwo n'ubundi mba ndi kumwe n'abantu babagenda batandukanye bagufitiye gahunda nyinshi zitandukanye bafite impano zo zigenda zitandukanye nkubwira ngo n'ubundi ni gahunda kugenda nkugera hahandi utabasha kugera hanyuma uwo icyo usabwa ni ukubana natwe nkwibutsa yuko ufite igitekerezo icyifuzo cyangwa ikibazo twandikira comment ubundi hanyuma tukagenda tubibona neza kuri Big Man TV ikaza kuri Big Man TV nk'ibisanzwe rero nyende mishake ahangano nkaba nakiriye umusore mana yanjye mugire mana mwe umuntu twakiriye anga urabibona nawe amasara guha ari ntacyo naguhishe bahere hasi kugeza hejuru rwose imitegurire ihari inuva ngo batehere hejuru ukimara kureba ingi ugahita wibwira ibikurikira we ndatangira mbabwira ngo kese ntangire ku muntu wose cyangwa ntangire mbaga freestyle eh to era kuri freestyle wasanga tutari kuri amazi babwira umuntu hari none kuri freestyle nza gutya ngo kudobe kuzana izo beat nzivuna gure mbereke ko ari ngere umwe rukumbi kumbi gahunda nta yindi ni kumuvuduko mpaka ngeze kuri speed nk'igihumbi gahubwo ngo bari bazi ko nzabapfukamira byahe byo kajya ko nzapfukamira data na mama bagiye muri rompe rompe bakabyara kana gagahungu Mr. Desire ngo ndi kumuvuduko mpige ko finchaka kuzava mu ndana arabaye umukongo unzanye hoge mu zuburofa ndagutabagora mpa kubaye amanzi afata koma bana imiro ni ya harira Nimemera by'inkuba ziri koze ziraza. Nabango na icyo ufite uyu munsi ntago ari ikintu gisanzwe. Ziraza. Yes, umuntu tugiye kubana naho wakwibwira kuri Big Man TV. Amazina ni Mr. Desire B. Ahantu hose ushaka kundeba rwose kunkurikirana imbuga zanjye zose ni Mr. Desire B. Guturuka Indiana to. Desire B from Indiana. Indianapolis. Indianapolis. Yes, I can't believe that's a cool big man. Sir. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Ibintu byose byabaye umutekano rwose twageze
iwanyu muri Kentucky niyo bibera wangeziye bishirira hano muri Kentucky niyo bibera ah Indiana na Indiana natwarayifashe twarayifashe ya Indiana umeze gute ya ni satu ibintu byose ni blessing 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 great byiza cyane ariko Indiana wa mugani muri imizi musigaye mutwika so babona sabahungu baba bari gukora abahungu baramanza bakazamuka muri imizi me harakora mushiza sigaye ba yeah shout out to shiza musigaye rwose mutatworeheye yeah that's my shout out to him hey man hanyuma wabyumvise muri Mr. Desire Mr. Desire B B akantu kabi nako uraza kutuka twimpamwe twabise Desire B Desire umuntu wabyumvise ashobora guhita yumva neza kuri umuhanzi yeah ariko ashobora kuba atakumenye neza nagira umuhanzi utwibwire muri bwa buryo abandi bantu batakuzimo bwa buryo wihariye ni Mr. Desire BSA ubundi yenda usibye izina ry'ubuhanzi izina witwa nde uri umwana avukiye he cyangwa se umusore wavukiye hehe mu bana bangahe bwa buryo abantu batakuzimo neza ariko twatangira kutwibwiramo amazina asanzwe tu ni Desire no ayo nanze kujya kure ndi gushaka amazina y'ubuhanzi ndavuga ati se ndahuga ndi gushaka amazina y'ubuhanzi nakwishyura Mr. Desire no irab isobanura ibintu byinshi cyane hari izina rya last name ryanjye ni ritangizwa na b none ni rya papa naryo rigatangizwa na b so no mwango wahisemo kuvuga uti reka kano kantu kaba k'umuryango wende gahunda hashobora yanahire yeah for sure hanyuma aha nizere ko utayitinya kuvuga imyaka yawe nano ngenge reka ngenda nk'umwana mutoya nano ngenda cyane mutoya nkuyemo n'abataratara babona ko amaso ari nka yuruhinja sengeze cyamaze aracyari uruhinja nje nta ikoresha byinshi nafashe imyaka 23 gusa wabifashe imyaka 23 gusa 23 gusa igikoresha imyaka 23 amaso na yuruhinja amaso na yuruhinja yes Mr. Desire wabyumvise design cyangwa se Desire B niwe tugiye kuba tugenda tubana kuri Big Mind TV kwibutsa ariko kandi neza yuko berwa fashion nitwe tugenda tugufite ibintu byinshi cyane bigenda bitandukanye nitwe tugufite amakoti meza cyane handi wambara ukajya mu bandi uvuga uti gahunda ni fresh kubwira kandi si ntagara amakote gusa tuba tugufitiye n'ubundi imyenda y'abageni itandukanye harimo imishanana n'ibindi byose bijyana n'imyenda y'abageni 801-410-2308 ni nimero duhamagaraho maze ubundi tukagukubita serivisi imeze neza ariko ntankubitsa ko dusanga ku muhanda 604-30 Dayton Ohio ubundi tukagenda tubana neza ariko none ntangaruka kuri uyu musore wanjye uburyo ahagaze muri uwo mwanya nshaka abantu bazanyambike nshaka bazankubite cyangwa ndebe ukuntu bameze aha berwa fashion uyu muntu aravuga ati nanjye noneho ndabinjirira nkuvuga ngo turaza gucamo tukubwira ukuntu gahunda zimeze fresh ariko noneho mbere ko nkubujyana muri berwa fashion reka mbanze naho ngaruka uburyo uhagaze kuri uyu mwanya ibintu byo yabona ntabwo ubikora ntabwo wabibona ku isoko ndarangura byose ngahita mparika mu nzu nta handi wabikora iki cyangwa uhagaze ni ndabakwambitse ngendiyambika rwose gusa ni ukujya ku isoko ibintu byose ukarangura bikaba bivuye ku soko ubwo bikeneye nubwo nsanga aho muto iyi outfit yitwa gute bise ibi babyita iyumvire mbona nange ubu ndashakira ngo kugira ngo tutangiremo neza ndashaka kugira ngo ubu ngubu utabaze ubu ngubu uhagaze angahe ubu ngubu utabaze uhita ubu utubwira uti ubu mpagaze amafaranga ya nayo nako ni amadorari yamfata igihe kinini kereka mbaze rwose akubita forufe tubwire uti ngengereranije ntanabaze yawe ihagaze hagati yaya nayo ni ikibazo kirakomeye cyane ngiye mu mibare rwose ngiye mu mibare kuko biri hejuru cyane ni ukumanza ngakoresha karikatrice wowe kubita nka forufe tubwire uti ngengereranije iyi myenda yanjye ntago irengeje aya icyatanu cy'amadolari amacini barayabona rayibani barazibona keci y'ubugome ibikompari by'ubugome nubwo ukavuga uti ngewe ntabwo nava mu nzu ntahagaze icyatanu cy'idolari miliyoni 500 y'amanyarwanda ntihagaze nyine mbere yuko nsohoka nabanjyahe ni ukuzirikirwa mu nzu ariko ku cyangwa wavuze hari akantu kamwe wibagiwemo wibagiwe ko no kurya inyo hari ikindi cyangwa ibi byo ntabwo nari nabivamiye aha making a payment ni payment ntabwo nari nabirangiza ni payment nkeka ko nzapfa ndacyari muri deni birahenda murahema meni
ariga guheba gustara no guheba no guheba kabisa no no hanyuma Mr. Desire uko byamera kose tugitangira umuntu yabyumve yahise byumva kuri umuhanzi yes sir ariko noneho nge ntabwo nyamvugira abantu nta nubwo nkubwira ngo uri muki muri ikiciro uri umuhanzi ariko mu kiciro eh ubase ndavuga mu kiciro cyangwa nizihengyana uririmba nibyo nshatse kuvuga buri nge ngenda koma fo kuzihengyana nyine hip hop ndamanuka R&B nkamanuka zuke nkamanuka reggae nkamanuka ushaka ushaka dreams zuke tragi next song is azari zuke next song is azari zuke next song is azari zuke ana bari abahaters benshi cyane fo next song is azari zuke nasanze muri misingo ndirimba musigaye muziye bana na fo hano asigaye aba tipe bashishura fo ngukumva umara kavuga ati sino mu tipe ndirimbo yange ayiko yehe ngukora kagoma yo gusanga sanga mu gitondo abandi bahese ba bagakubita hanze sabonye aba tipe baruvuga ibintu bakoze se eh nta umuntu akambaga ni nani wanyu ndi butse uhise uvuga indi yana ndibuka na melody y'uwo ya era hara indana turatwikarega melody y'uwo wanyu ya shara tu melody so ya no umvise story ya mubaye uko ngo yafashe indirimbo ya time bia akayikubita uko nuzaye acha na ivuga rwose na ngomeye mu gusto ngo ngana ngo akagoto upa kumvise indirimbo ari yo akomeze nzwe ati ko bitano ngo ngana mvaga zawe acha navuga kuri melody rwose turamusuze melody ya shara tu himbo melody is fresh ngo nabonye muri imisa sigara ibintu byigikwe ari usiga u performing ahantu henshi cyane ya melody sigara twika rwose sigara Mr. Desire atangiye muziki ryari eh muziki sibona atangiye ryari urabona ibundi impano nayitangiye fo cyane noneho kubera ubu bintu by'ubuceri umuntu kuri ukuntu ajya mu ma studio bividiye bikaba ibintu bikarishe kugira ujye muri studio tu ariko umuziki nawe utangiye kera cyane nk'imyaka 10 kuko arantu twaduciringa n'amanega tu umuntu akaba kwita freestyle akavuga ati kati bro uzajye muri studio ariko ugasanga ibintu by'ubuceri byaboze noneho murageze no hepfo muri aba bazungu ubucero buraboneka umuntu ato akajya yarasa studio tugasanga ibintu byose biri kugenda neza yego hanyuma indirimbo ya mbere wasohoye indirimbo ya mbere wasohoye yitwaga gute indirimbo ya mbere na mbere nasohoye nta nkeka ko itigeze ijya kuri YouTube yaza trap bazi bayita esurabizi ya nono esurabizi ntabwo yigeze ijya kuri YouTube kuko hari bibazo byigeze kuzamo gatonya hari none nayo nashize kuri YouTube mbone n'undi mutipe yasahisha kuri YouTube ndavuga ati sibi ndi mubihe ndi mu yihe game nange nyikuraho nubira cyo kuri iyo channel iyo mutipe yange nyikuraho tu ariko none iya kabiri naje nsohora ndi n'undi mutipe wo mu Rwanda bita Jay Paul by the way rest in peace to Jay naje nkora nawe ikigoma nacyo kijya hanze tu ni kigoma kitwa utakora na Jay Paul bakita shining ya yes ni maze n'imyaka ibiri ya nzabwira ati ngo shining like a moon shining like a star nange mfite impungenge when dreams come true that's when zambona everything nkomba ngiwa wenzanye gift zimwe zinezeza umutima wawe aswear nzakurinda kongera kwiheba ndacyasaba imana rurema ngo ikomeze the mesh iyo waruzi how I feel about you ntiwari kwemera ko mba mu life die you know ako nara kandi giye kugeza isandi ko ngenda numva kari kuzama ijwi rye ko ngenda ndya DPG ngira ngo nabantu bari kutwumva baramutse ijwi ya ijwi umva ko umuntu ashaka kugati kubera kuri rimba nka diplomate na sometimes hari giye abantu uzumva bari kubyira ati ngo usa n'uyu kandi nta nani muriye muri amutipe n'ahantu duhuriye ya ura ari size nanye nkaba side yanjye rwose urukumva ntanu duhuye rwose nuko ntanu muhuri ari uburyo rizamuka n'uburyo ugenda uri ku mumota bumva neza ni nka DPG neza ya na ura nkeka ko ntanu duhuriye ntanubwo munazira ya ntanubwo namukurikirana tu ariko shara tu himu uzamukurikirane cyangwa utangira umve n'indi bivuze ni utanazumvaga wumva ubyo azamurijwe urumva biragenda bigwamo neza cyane hanyuma reka tugende nko kuri indirimbo akorana na Jay birabi abantu benshi bagiye bibaza kugira ngo ufate umwanya ugiye gukora indirimbo n'umuntu ufite izina runaka yubatse kugera kuri ya rwego iyi ndirimbo imbaraga gutwe imbaraga zingana gute mu bintu bijyanye n'amafaranga se cyangwa reka duhere ku gafaranga rwose ntacyo nakivuga koko iyo
mvuze ku bintu bijyanye n'amafaranga numva maragiye guteba naho ibintu by'amafaranga byose rwose nta kintu nabivugaho gusa yansabye amafaranga menshi cyane kuko ya amafaranga ni menshi cyane nta kintu nabivuga rwose menshi cyane gusa bumve ko nayashize mu menshi cyane. Yes, Mr. Desire, yes, aka kuri zino ucaka nakwita Mr. Snitch. Yes sir. Reka duhera aho ngaho. Mr. Snitch. Yeah. Kubera iki Snitch? Hano rero kuri yese urabona hari abantu bakora gu Snitch bitewe ni ubundi bazuzamukira mu gakiya muri Snitch ugira ngo tubanze twumve ikintu ugiye kutubwiramo muri utubwire Mr. Snitch wayo kugira ngo tuze kubigiye kugenda tubijyamo tubyinjamo neza kubitera freestyle kuri Snitch. Snitch akenza amabwira ati ngo baba Snitch bari ku miryango havuda sohoka zikakunyata ndashaka kuwo nshaka sinshaka kuwo mushaka ubushakashatsi nakoze bwangeretse ko muri fake nubwo n'abandi mahanga hari ubwo ngiye mbishaka nzahora ndikwica icyaka kandi nzahora ntagomba nangiza igihe cyanjye mba ndiguhigira igeno ryanjye umunsi n'umwe nugera muzanamenya ibyanjye. That's Mr. Desire. Yes, sir. Mr. Snitch. Wabyumvise Mr. Desire niwe turi kumwe ngiye ndi guhimba aka kanya Mr. Snitch. Hari impamvu ndi kumwita Mr. Snitch nkubwira ngo niba utari wasobanukirwa neza urajya ku mbuga nkoranyambaga ze uraza kumenya Snitch ni iki. Snitch bashobora kwisanga hagana muri first of all. Ahantu hose wahagera rwose ari amabora acuruza imiziki kuri YouTube kuri na Instagram yanjye ni Mr. Desire B. By the way, ugenda unakora ku kantu ka follow link kuri Instagram yanjye irahari, hari link ebyiri, hari link ya YouTube na link ya kujyana kuri amabora yose acuruza imiziki ya ubundi ukaryoherwa na Mr. Desire B. Kuri YouTube yitwa gute? Ni Mr. Desire B. Hose n'ubundi ni Mr. Desire B. Akantu ko kutwohereza ziraga refresh. Yes, Mr. Desire tugaruke kuri Snitch gakeye. Igitekerezo cya Snitch cyavuye nkuko nyine nabikubwiye hari aba n'isi rwose n'isi tugeze murabona hari abantu bakora ibintu byo gusinicinga kubera amafaranga bari kure mu ntuza ugasanga abantu bari kuva bari gutakaza ubuzima kubera gusinicinga urabona ndaguha nk'urugero urabona nk'ugiye kunsinicinga n'ubundi nkamenya ko nshaka kunsinicinga mbere y'uko sinicinga nkahita nkurangiza n'ubundi nza mbabwira ati ngo gusinicinga ntabwo ari byiza kuko sometimes life yawe you know ubura life yawe kubera gusinicinga nza mbabwira ati stop you know stop yes Snitch ntabwo akantu kari fresh hanyuma n'aho Mr. Desire sinako indirimbo ni nde wayanditse? Asimi, ndamanuka. Yego, warayanditse wayikoreye hagana he? Machine Music, Indianapolis. Indiana studio yitwa? Bayita... Cyane nta credit ushaka ku muntu? No, shout out to bayita Poster Studio. Hanyuma Snitch uravuga uti ngiyewe ndebye uburyo abantu bagenda basinicinga abandi ku ruhande ngenda yaza mbabwira ntimuhaga murekera aho ngaho. Stop, yeah. Indirimbo yitwa Snitch ubundi nayo ndirimbo nshyashya ufite ubu. Yes, sir. Yeah. Kuri channel yawe. Yes, sir. Snitch urebye imbaraga yagutwaye n'uburyo abafana bayakiriye ubigereranya gute? Gusa imbaraga kuko imbaraga ntwaye amafaranga menshi nshiramo n'imbaraga nyinshi cyane support yagaragara ariko igihe cyose umuntu abakeneye support bakomeza bapushinga ya nayo urebye ni indirimbo iri hagati n'uvire hafi mu 2013 imaze iminsi mike kugeza ku 2013 ni ntabwo ihagaze nabi wowe ugiranije uburyo wari uyiteze n'uburyo abafana bayakiriye niki byago ni irihe somo byaguhaye? Isomo ryampaye ni iryo gukora cyane to kuko ikintu niyemeje every 3 months kugira ngo nsohore umuziki nubwo ngo buri mezi atatu umuziki hanze support barayinyeretse ihagije cyane kandi shato to everybody you know what I mean. Iyi ni indirimbo igiye kumara ukwezi hanze hanyuma yandi mezi abiri dushaka twazakubaza ngo indi ndirimbo iri hehe iri hehe mba mfite ibiboro byinshi cyane ubaze Horbit sinzi ari n'ubuze umutipe bita Horbit uri tuye Canada right now dufite ibigoma like next week aga flat to next week aga fly to the Canada so ibintu birahari mba gukimwe gitaha ubu ngubu tayari urawinjiye muri Canada yes sir yes sir ubuti ndahita mba icyo kigoma cyitwa kuko twabwiye gutusora manza gitegeze ndahita n'icyo kintu kiza bagira icyo kigoma cyita ibanga rigoma ni ku mutima kuko abasindi babasi n'icyo baracyari ku muryango none se ku muryango ibanga bayisimbuka cyita ibanga rwose yego hanyuma uravuga uti indirimbo Snitch uko biri kose ugereranije uburyo abafana bayishimiye ni igiki bakubwiye?
ikintu bambye gusa warambye ni nk'abatenguha ameze gusa nciremo ingufu uwiteka azangezayo uwiteka azakugeza ni ibintu uko ikigaragara uburyo uri gukora nakantu kari fresh ni ikintu umuntu yakwishimira hano muri ngenge mvuga ngo hip hop tubona abantu benshi cyane ugasanga nk'aba gospel babagize bari cyabarakoranya akantu kameze fresh ukabana banategura ikintu cy'igitaramo bagakubita hasi ariko ntago mini hip hop ntago ndi kubabona ubu bimeze gute ntago ndi kubabona mu mikoranire ihambaye mvuti nayo nshobora kubita ikintu cy'adanje aramwe n'undi muntu hip hop rero kuno bimeze urasanga aba hip hop n'undi ni hip hop ya life ya Yesu usanga buri muntu ari gukina kataze bakugira muzahore muri mu makatamwe ugasanga biri kugora ariko tu very soon age kizagwa moto mukakibona cyasohotse ya ya ni ariko urumva ko ni ikintu mwagombye gutekereza ko urumva ni ikintu n'abantu bibira ariko umuntu nabonye muri imisi wa ongera wabigerageje no moto ipe bita DJ Mahomes sinzi ni umuntu akuye ko na DJ na ntuza na fizi na ura mutipe wa Indiana shizo nawe yarabikoze ubonye ariko ni narrator man ya imihanda ndumva n'imihanda mafite sawa hip hop bosses no ndavuga hano muri America ubona shaka urumva ndavuga abantu bari gukora muziki hano muri America kuko urumva nka shizo ari gukora muziki muri America ariko ni agasanga kora bayikoranye n'umuntu uri mu Rwanda nshaka kuvuga umuntu uri hano muri America ugasaka kuburyo nk'abaraperi ashaka kuvuga ati reka dukora no ikigoma natwe nk'abaraperi bana niba ni DJ Mahami niwe wabikoze n'abanye yakoze ingoma na Young Teach aho ndi mu ndabo nuko ubikora kubera iki ku umwanya tuntu umwanya naho nta rundi rwango ni umwanya gusubura kuko hari igihe ubonye umwanya undi muraperi ntabona umwanya ugasanga guhuza umwanya biri kwanga cyane ariko ni umwanya gusubura naho urukundo rurahari hari umuntu wagize cyane ariko niba yarambeshye niba yambwije ukuri yavuze ngo umwanya mwinshi ngo mumara muri kwikora ngo ku buryo bwo kubona akanya kwikora gute buriya umwanya munini ngo mumara muri kwikora nanyitewe ko kwikora ntabwo nabisobanukiwe icyo kinyarwanda rwose ntacyo nzi kwikora yanzi ko ari imana igukora naho umuntu ntabwo yagukora rwose wenda ngo ujye wikora imana yarankoze imana yarankoze kereka wenda nawe abinsobanurira niba hari ibindi bisobanuye ngo harukuna ngo mujye mwikoma ahantu mukabanza mukikora bye mugabo ye n'ubu ntabwo ndacyari kubyumva ijambo kwikora byo rikunanira umuntu wabimbwiye wa mbere si babotera babote ajya babotera muzi turamusuhuza cyane babote shatuye mutuye ya ndamuzi uhabanza igikorwa cyo kwikora ariko ngo ibyo duhaye ngo ubu ngubu yarabiretse ntabwo akikora aho kwiheba ni amahirwe uri kuvuga se aho birango ibivuze nk'uko nabikubwiye nyine njye mbere umwana w'imana sinakubwiye ko amaso yanjye akimeze nk'ay'uruhinja njye ntabwo nikora rwose njye ntabwo nikora niyo mpamvu nakubwiye every 3 months umuzigo uri hanze wambwiye ngo umaze imyaka mikeya wikoraga imyaka 23 n'imike wikora ntabwo byagiye byagira ahantu hatari njye ntabwo nikora njye ntabwo nikora imana yarankoze imana yarankoze rwose ntabwo nifite wo kwirema wowe njye narire imana yandemye yarandemye yego hanyuma Mr. Desire ngo nyuma ya Snitch uko byamera kose wabonye neza ko ari ikintu usabwa gikomeye muri icyo kintu ubona usabwa gikomeye kurenza ibindi ni ikihe ni ugukora nk'uzapfisha ubwo bishatse kuvuga ni ukuvuga ko ngiye kubahata iki ibintu mpaka barambiwe ariko uko mbahata ibintu nuko bagenda babikunda mbura nta kurambirwa birimo kurambirwa byo wapi icyo basabwa ni ukugenda bagakora subscribe na follow kuri Mr. Desire B ubundi gahunda zikagenda zimera fresh Mr. Desire uko byamera kose iyo umuntu ari mu muziki haba ari umuntu areberaho Mr. Desire ninde umuntu arebera avuga ati kabisa nifuza ko umuziki wanjye mu gihe kiri imbere waza uri kuri uru rwego uzi umuntu ndeberaho ni mama nta wundi yaririmbye iyihe mama shatu mama niyo muntu nta wundi nta wundi rwose umuntu ndebera ni mama naho abandi bose gusa baza hari ukuntu umutipe asohora umuzigo ukavuga ati n'umuzigo urankomye ariko mama niwe ugomba niwe muntu wa mbere ndebera akavuga ati ni gutya na mbere y'uko nsohora umuzigo ndamaza nkabumvisha mama nk'inshuro ijana rwose akavuga ati ni iyi cyangwa se iyi ni iye yatikiye ukavuga ati no nanjye ni shawa diya umuzigo mushyize hanze nkira Snitch ari nk'indirimbo nyinshi namuhaye nk'indirimbo nka ve avuga ati umuzigo ni uyu yego ubundi iyi videwo y'isi nshaka ko gato ntibagiye gatoya ngarutse gato kuri videwo y'indirimbo yitwa Snitch iyi ndirimbo ubundi ni nde wayikoze
video yayo kuko uburyo nabonye ikoze ni danje bya video no mutipe bita day 1 utuye Indiana shout to day 1 too eri video ni cyo kuma gihambaye si byanakubye nyine ibintu bijyanye n'umufungo n'ukurekura n'ukurekura kavuti ntago ntaho nagera ntashoye ya Mr. Design umunsi wawe wagenze nabi habaye iki munsi wange wagenze nabi Maso anje wagenze nabe nokwirwa mu gitanda. Habaye kwirwa mu nzu, kwirwa mu nzu. Ubundi kugira ngo wirwe mu nzu, ubundi umuntu wagenze nabe. Nuko na habaye kintu bya byagenze gutegera ngo umuntu ugende nabe. Nuko nabuze phone. Phone rwose nayibuze. Umuntu ugenda nabe rwose ugenda nabe kuko dero nyinshi zange zikorera kuri phone. Usanga nk'amanega ariko guhamagara ariko nta phone. Haterambere no se mubeshya. Yeah. Uwe icyo ni igihe umuntu wagenze nabe. Iyo umuntu wagenze neza noneho bya byagenze gute? Zimunsi wagenze neza ubundi ari iminsi igenda neza itandukanye urabona nk'iyo nzi ko ndi mu gitondo ndububyuke nsohora umuzigo nta nubwo nsinzira kuko uwo munsi wagenze neza fo avuga ati mu gitondo ni umuzigo ntago sinzira wa umuzigo ugera hanze ngenda cyari maso ndi kuvuga ati ndi gutarutsa biriya bintu by'amashampanye kuvuga ati twaje no ya no yugiranije umuziki uko byamera kose umuntu ajya mu muziki agashora amafaranga angana nayo ishoramo na amafaranga menshi nuko umuziki ubukunda uyu munsi niki cyatuma Mr. Dizabi avuga ati ngi muziki nguvuyemo wari utubwiye ati ngiye usibye urupfu nta kindi kintu cyamvana mu muziki ubwo umufungo ujemo byagenda bite umufungo wabuze ubwo wabura gute nuko washakira hasi no hejuru rwose umufungo ariga ntago ari ikibazo ikibazo ahubwo ni kutazi ibintu uri kujyamo kuko utazi ibintu uri kujyamo utanabikunda byahita wahita ubivamo kuko ari nk'abatipe benshi cyane nzi benshi cyane bashora umufungo uhambaye ariko batazi ibintu barimo ugasanga babivuyemo kuko nta kintu babona ariko iyo uzi ibyo urimo n'Imana iragufasha desire ubunwa ngo nge ukuntu ndi kukubona gutya hari umuntu umwe mu minsi ishize wagize atya akora amateka akora interview y'amasegonda 36 kandi barayipostinga ngira ngo abantu bakurikirana ndi imanje baramubonye bamwita Mr. Alpha yakoze interview y'amasegonda 36 barangije barayipostinga niyo muntu wacagaye ako ndi kubona musa uravuga uri Alpha Oh yeah, that's my brother. That's my brother. Yeah, shout out to him too. That's my brother. Yeah, for sure. Yeah, that's my brother. I'm kandi ni brother kumaraso tu na pana bya brother homies na. Brother kumaraso. Yeah, shout out to him. Umubare ngo ari mu bantu bakiye bakoze interview igiye gitoya ngo arangije muri interview ngo ngamagamo menshi yavuze nayo kuya. Yagenze gute? Yeah, uze kubinyereka tu ntabwo nzi ko byagenze. Byagenze gute? Amerika ngo yakoze interview y'amasegonda 36 kandi ngo muri amasegonda yose. Ngo ari kwihakana iwabo. Oh yes, I'm going to confide you guys in Korea, New York, right? Probably. Yeah. I mean, I don't know. Maybe not. I can do a barico. Shout out to him. No. Indiana girls. Indiana is not going to. Indiana is not going to. And shout out to all my people. What you're doing, Indiana girls. Yeah. I know, Mr. Design. Muri minsi na ba chani chani iyo turebye ubona umuziki uri gukorwa no muri diaspora no muziki ubu ngubu ufite imbaraga abantu bafite ubushake bwo gukora ariko cyane cyane iyo bigaragaza urabona hari ibitaramo byinshi cyane bigenda biba usanga habaye mufatanye kuba umuntu ashaka kuza supporinga mugenzi we mu gitaramo ntabwo turakubona mu bitaramo hari igitaramo nari cyari kuzagaragaramo Michigan ariko hari ibibazo byigeze kuba twabuze umuvandimwe twabuze brother wanjye ntabwo nigeze mpagaragara ariko tu Michigan araga hari igitaramo cyazwi hari cyarabaye kandi ibintu byose nabonye byaragenze neza nuko byagenze tu hanyuma ubu ngubu urateganya iki ubu ngubu turi muri sama akenshi aba ari igihe cy'imyidagaduro urateganya iki ku bijyanye n'ibitaramo n'imiziki muri rusange ibikorwa byawe muri rusange muri igihe cya sama ntibimeze gute nk'uko nababyiye n'ubundi buri mezi atatu ni umuziki none ibitaramo tu nabyo no kubireba no harana nabishize kuri liste ibintu byose burano kumanza ngasoma nkareko kuno ibintu bimeze yeah for sure kandi gitaramo cyitegure vuba hari ni EP
bibira hakano gatonya hari nipi ije hari songe nza dropping out you know after that song EP zahita imanuka nayo EP nayo tukubita hanze ubuntu no ije after EP hazaza mwitaramo kandi kizabera Kentucky Love yes urushyizemo imbaraga cyane mu gihe n'impera z'umwaka ziri kugenda zisatiramo urabizi ko award menshi abagenda abari ko mu mpera z'umwaka dore nko kuri BMP award nayo isho iteganywa yuko mu mpera z'umwaka nayo igomba kuzaba yatejemo ubu ngubu uratwizeza iki kugira tuvuge duti nibura abakunzi bavuga ati nibura no muri BMP award dushobora kuzakubonana nkuko nabyo byo tu amezi atatu hari ikintu kigiye cyaje gisohoka ni kibombe iki bombe kandi iki kibombe kiba kimeze neza kizaza kimeze kiri fire rwose yego yes sir abaraperi benshi cyane araza yakwikubita mu muziki basanga kufite imizigo hanze akaza ebana ariko ikabyabyakije byatare akufite umuzigo umwe ibiri itatu ntago ngiye kwa haruka mubura ntago ngiye kumera nk'abandi bajya bavuga ngo ati none uyu mwaka ni uwanjye nyuma y'amezi angaga yatabura nanjye ngiye buri mezi atatu nayanjye noneho umve ko ibintu byanjye bitandukanye n'iby'abandi kubera kuvuga ngo bitandukanye n'iby'abandi buri bandi bazaho ni iki ushingira uvuga ko ibyawe bitandukanye n'iby'abandi kuko umugisha narawuhabwe umugisha you know bless nayihawe n'Imana so ntako ntababura kuvuga ngo buri mezi atatu babure kubona ikintu to every 3 months bazajya babona ikintu babo bitege gusa bitege yeah no sleep nta igihe cyo kuryama nta gihari ndiye namenye munakangana munyamukangana ko nabonye uburyo uburi kumuniga wa uburi kuri ruhanda avuga ati hatagira umuntu nkorera ku munsi mubona sasa ari kugaragara hariyo rwose mutika bigango bisore kabisa akozi baba ntawe umufite ubwoba bwiki azi bi no nada ibintu hatagira umuntu nkorera no ku maceni yazanye ibirombe byanjye bakaba babigurukana ya hano hari abatipe tu washaka ko umuntu atagira kuwuterambere byandi navuze nyine by'abasinici umuntu agomba kuba hari ikintu yitwaje tu uyu munsi waje ariko nta nkumi nigeze nkubona iruhande ariko mu ndirimbo sinici abantu bagende barebe umwuka byawe zirimo fire ibintu byose ni umutekano rwose kuki uyu munsi ntazo uri kumwe nazo inkumi rero ibintu by'inkumi njye mbigendera kubikura inkumi usanga sometimes ari n'ikiyobyabwenge you know usanga ari ikiyobyabwenge noze nkubeshye yaye njye nta ni umwe gusa ni umwe rukumbi nahize ngo mushikira ko kwanjye ko kwese ubute nawe no umwe rukumbi gusa ni umwe rukumbi amwita iyumvire bamwita iyumvire amwita iyumvire urantu bamaze ku mutima gusa namaze kubona nubango iyo umuntu yavuze ati ni runaka rizi bigenda gute harimo nka 15 bose bahita bimenyera icyarimwe ariyiza bigaragara ko ari nka feni ariyiza ntacyo nabivuga rwose ariyize shout out to her kubera ko utashaka kumuvuga izina ariko izina nari kubyiye izina bamwita iyumvire hano hari ibisambo hanze hari byinshi cyane hari ibisambo bikanuye kuko iyo utuma uvuga ahita amusimbukana hari ibisambo hano hanze rwose biba biri fo kubwo ibisambo byaramukanze usanga muri kumwe mumaranye imyaka igare ukundi kwezi akavuga ati ibyanjye nawe byarangiye ko kuba wamuvuza ariko ntabwo baza atuye niba atuye Kentucky niba atuye Michigan nobody knows uri muri ba bandi bavuga ngo ntagakunda ibyo nkora oya ibyanjye arabikunda oya ibyanjye arabikunda ingufu ndaze fite zihagije yenda tugenda tunasatira n'umusozo w'ikiganiro ariko nka challenge gatoya buriya uyu munsi nka Mr. Desire abaraperi iteka ryose usanga bafite inyota yo guhindura isi yo guhindura abantu ubu ngubu uwaguha imbaraga zihagije uvuga uti izi imbaraga zirahagije ku isi wahindura iki rero abahanzi abaraperi cyane cyane sana nk'uko nabikubwiye sinici tu ibintu byo kurigana mbigendera kure sinici tu ikintu nahindura ni ikintu cyo kureba umuntu ushaka kurigana tumwita umushyira ku ruhande nkavuga ati stop ibintu gukora ntabwo ari byiza reba ibikureba ibitakureba ku ruhande
ndagwa n'urugero hara muri Indiana nta nubwo ndirinde nta namuvuga na warize kandi arige nigeze kumubyira ibintu ku bintu bijyanye tu nibi barabimenya tu ndiye kwikora eh type none numvese bigeza mu avuga ati se ni gutya bimeze ya kandi ntagabarisana womenye ibyo abandi nibo mutipa kubyi kintu kigumane ku mutima wawe pano ibintu byo kujya gusinicinga ntagabari fresh sometimes abantu nuko twe twa turi family nk'abanyafrika ariko sometimes hano muri America abantu babura ubuzima bwabo kubera ibintu by'amagambo menshi cyane so rero bamenye hano baba bari kugenda kuko hari igihe uzasinicinga ku munyamerika ugasanga usubura ubuzima bwawe kabisa yeah for sure b yes sir uheruka mu rusengero ryari nge mu rusengero se ni akantu ko mu rusengero uheruka ryari mu rusengero ebyo rusengero ahubwo mbaza ati mperuka gusenga ryari nawe mu rusengero tube tubiretse mu rusengero aho ntiwakwikoza buriya mbikubajije hari amakuru nari mbifite uri mu bantu badashaka no kugama ku rusengero nubwo imvura yagusaba arega urusengero usanga abenshi bari kujya mu rusengero batazi kuko abantu benshi bari kujya mu rusengero batazi n'ikindi n'impamvu bari kujyayo hari nk'umu sister nawe ntabwo ndi muri mbuvuge kuko ibintu byamaze ntabwo ari byiza ama sister ni umuprosato none hagi ajya mu rusengero agasanga none akava mu rusengero ajyana ubundi imyenda ibiri kubwo ari uve mu rusengero akinjira mu modoka ahita ahindura none agahita dusanga ahantu turi guciringa nkamubaza ati se wagiye mu rusengero mu biki no akiva mu rusengero usanga ari nk'umuntu igumutegereje ugasanga wese bakora icyaha nkamubwira ati se wari uzi ibintu wari ugiyemo ugasanga mbuze ikintu nsubiza ariko njye ntabwo ndujyamo ariko niba ngo uriya musisi ahise akinye imiryango y'urusengero ntiwarwinjiramo no apana no kurwinjira uzi ikintu ngiye gukorera mfite abapasiteri b'inshuti zanjye benshi hari pasita Samweli na pasita Eric rwose niba mudukurikiye nyabona uyu muhungu mumwe ndambureho ibiganza hano bakundambureho ibiganza kuko ibintu by'urusengero rwose ngo warabyibagiwe no ariko kujya mu rusengero ntabwo ari ko gusenga nk'uko nari mbikubyiye hari abantu benshi cyane bajya mu rusengero ariko batazi ikintu bagiyemo so njye rero njye nsenga buri ko uko umutima wanjye utera niko ntera ishengesha uheruka gusoma bibiliya ryari last night no muri Matayo 24:20 urahaze babaze mama niba uri kugenda ukoresha ndagwinema za mama umuhamagare havugaga ngo iki ariko babaze mama ntuhazi neza ikintu cyitwa gusenga ngo bajya bacyumva nk'amateka njye ntabwo njye mu rusengero ariko ndasenga tu njye ndasenga ku buryo utasoma n'akabayibo nibura ngo wiragize njya gasane nibura basi tubwire umurongo umwe uzi muri bibiri umwe muri bibiri uvuga bwinshi kugira ngo mbabwire ngo twicishe bugufi dusenge akari ko kwicisha bugufi ndasenga wenda samutama ariko ntaba nzi umurongo umwe muri bibiri ariko tubwire basi uwo wibuka uvuga ngo iki umurongo wo muri bibiri umwe buriya ntabwo urumbaza hano ariko umwe wo muri bibiri muri bibiri havuga gutya ku buryo ntihagize n'umuntu kwataka mu ijambo ry'imana tuvuga ati muri bibiri havuga gutya iyumvire reka dukomeze next question rwose ndaza kwibuka abatipu umwe nawe babaje gucyangije ahita asubiza igitekerezo ku mugabo bita Einstein yavuze ngo ahita avuga ati ni umurongo wa muri bibiriya nawe aya njye ndaza kwibuka to kubera hari ibintu umuntu aba ari gupanga n'imirongo myinshi cyane bayidaho nyikura muri bibiri wenda ni uko ntaza kuyifata ngahita ntuza muri studio ariko imirongo muri bibiri rwose ndayisoma fushuboye ni uko wenda umuntu atabari kuba atayemo ariko mu misazi ze kugira ngo ndabizi kuza kudusoreza na flow ariko mbere ko tunayigeraho iyo flow ni ukuvuga ngo kuri wowe hari ikintu umuntu ashobora gukora ukavuga uti uyu muntu uko byamera kose ni intwari kuri njyewe hari n'icyo umuntu yakora icyo ari cyo cyose mu buzima busanzwe hari icyo umuntu ashobora gukora ukavuga uti uyu muntu kuri njye ni intwari hari n'icyo yakora ukavuga uti uyu muntu ni ikigwari none se ubu umuntu w'intwari urenze mama ni uwe
mama wanzanye ku isi nkangeje imyaka 23 none zo nta wundi ntwanabona nta ndi ntwaro nta rwose mama ni mama nta wundi ya mama wakora igikorwa cy'ubugwari we yaba yakoze iki kuri design iki igikorwa cy'uburwaye bavuga ubugwari abantu bakira baravuga ati ikinyarwanda yakibagiwe ubugwari igikorwa cy'ubugwari yaba yakoze iki ikibazo ku kincanze kandi bazi kureba ikibazo kuko ikibazo buranda gisubiza gute bandi kureba ikintu umuntu yaba yakoze cy'ubugwari aha ikintu cy'ubugwari kirimo no kurya hari sinzi ko nabivuga sinzi niba ntukanye ariko niba ntukanye bambabarira urugero urabona hari ukuntu umuntu abakunda ibintu bino by'umuziki to nibyo ndi ndahita ngo shiramo ugasanga watanze amafaranga kuri producer kuri director kuri ku bantu bari bugufasha ito muri video shooting nabara bugufasha kwandika none umuntu ubahaye umuzigo for free for nothing ukababyira bagufasha ugasanga ntago ari kugufasha ahubwo ari kukubyira ati ngo ibintu wakoze ntago ari sawa ngo nta agatangira guca intege ati iki kigoma wapi ubwo ni ubugwari umuntu aba yatanze amafaranga ye nta support aba yagusabye niwe kwireba gusukana isheringa nta biciro uba washizemo ugasanga umuntu uri kumuca intege kugira umu supporting abantu rwose niba kajya babikora yego uko ntekereza uko biri kose uyu ugenda ukurikirana amakuru hirya no hino muri iyi minsi hano muri Amerika habaye ibintu byinshi cyane mu minsi ishize muri ndumva ari muri Texas umuntu yagize atya yiraba mu kigo cy'ishuri arasabana Texas yago arasaya 19 kuri wowe umuntu ukoze nka biriya ku mutima umufata gute si kuri icyo ndi muntu mufata nka devo nta kindi rwose nta kindi ni devo ariko uzi kuri icyo ndi muntu ariko njye n'ibintu biranyobera niba wese igihe cyabo kiba cyageze cyabara abantu baba bapfuye kuba bavuga ati ngo umuntu apfira ku gihe cye uregiye kibi abantu 18 n'abarimo none se niba nawe ukunda ibintu bya bibiliya reka nkwaze nubwo ntari umunyamakuru barabara abantu baba bagize ku gihe cyabo ikibazo kimwe gusa cyane kuri bayibo igihe cyabo kiba cyageze imana yabyemeye akandi kabazo kamwe nako nibaza urabona hari ukuntu uruhinja ruvuka rugahita rwitaba imana rutari rwagira no ku isi buri gihe cyabo kiba cyageze imana yabyemeye iba yabyakiriye kuko ikintu cyose nta kiba imana itakizi kandi ikiba cyose ni umugambi w'imana ubwo ushatse kuvuga ko imana iba yataye umwanya wayo y'ubusa umurimo icyakora turetse nizo nkuru kuko wamugana inini n'ibintu bitari sawa abantu baba bagenda bica abandi ko nabonye ndumva no muri na tenesi hari undi mutipe waturutse by the way n'ibyumba aho yigeze kurasa umutipe usanga umutipe ahise ava mu n'akantu kaba katari fresh icyakora ibintu by'intwaro ni ukubishyira hasi nabonye nawe umuntu yagiye mu bitaro na harasa abantu si ngano no ibaze kurasa abantu bari mu bitaro neza ariko na wundi muntu yagiye muri mu bitaro arasa abantu so nta kantu katari fresh ariko no hari n'izindi nkuru zigenda training ubu ngubu muri iminsi urebye mu bintu bya entertainment usanga ni ibintu byo gufungwa bigenda byikubitamo umugabo bita wihore Jean Bosco aka Indimi ati bagize batyo bamujugunyemo kubera happiness hadaciye kabiri uwitwa Prince Kid nawe mukubisemo kubera happiness hari undi mutipe wibage ujya ubyina niwe mwita titi na tiri kubera happiness bamukubisemo ashyira happiness zisaga ko uzibona gute zisaga twereka happiness rwose ariko kuri bara tipe n'ubundi nta kintu nabavuga kuko ntago bari bajya mu rukiko ntago bari bagera mu mize kandi nkeka ko ni ukubitegereza tukabera bose baracyari mu minsi 30 right nkeka ko nta n'umwe bari bakatira ndugu iminsi 30 ntiharenze ndimba atameza atatu ntari gushira ya ni bya government rwose nta kintu navuga kuko reka dutegereze tu ariko nkeka harandika ndavuga wowe nkiyisaga ubu yibona gute yo kugenda abantu ngaho bafungwa buri kanya urabona iyo umuntu afite izina
sinzi hari niba sinzi niba ari umugani cyangwa niki sinzi niba ngiye no kubivuga neza hari umuntu wigeze kuvuga ngo yishaka gufata kugiti ngurayo kugiti gifite gikomeze sinzi niba ndi kubivuga neza hari byano banyene ngo igiti gifite imbuto n'icyo giterwa amawe aha ubwo rero bareba kuri ndumva utubwi ndabyibutse aha bura rero nabareba kubiti bifite amawe akari byo batera utuno se ko nta bandi bantu twumva ugasanga ni bari abastari gusa n'ose bari abastari ni bo kunda happiness ahasanga nana kayo gusa nabariga ariga mu mwitwaze coffee yanyu mukagira bo tereka twitwaze coffee tubigenda na tubahoho ariga nkira bari life ya itandukanye n'umuziki kuko abantu bose ariga ira happiness baba bakeneye usibye ngiye bari ko nako nyamuko nabyenge yanjye igihe cyose bihari ubu ni imboga zigabo inyama zose zazihari inyama z'ubwoko bwose ya no reka tureke kubacira uko bimeze ariko gusa Imana izabafasha basohoke kandi biracyari mu mizi ntabwo byarangira reka tubitegereze tuzareba uko bimeze great uko byamera kose iyo ukora umuziki haba hari ikintu wifuza ku bakunzi bawe muri rusange ubu ngubu ni iki usaba abakunzi bawe ikintu nsaba abakunzi ni ukudacika intege support bakayigaragaza nk'abakunzi bakabwira n'inshuti zabo tu ko Mr. Desire B ari mu gihugu ko ibintu ari ukubiha mu gitondo igihe cyose bajya abona umuziki rwose great uyu munsi turi kuvugana kuri kamera za Big Man TV show noneho ubu ngubu ni iki usaba abakunzi ba Big Man TV abakunzi ba Big Man Mind TV no gukomeza gukurikirana ibiganiro tu kuko ajya yacu by the way nana gushimira nkeka ko nigeze kubikubwira kuri behind the scene kuko kano kantu mwamwe arateguye ko bari sabo kuko kujya tumanza twajya hirya y'amazi ase ndabyita hirya y'amazi cyangwa kuko nabarira hepfo nabavuga ngo hirya y'amazi cyangwa ni hirya y'amazi ni hakurya y'amazi okay hakurya y'amazi ako nabonumva ari kuvuga ngo hakurya y'amazi bo bahano bahita ni bwo tamasimbi okay ubwo abafundi bwo tamasimbi bashatse kuvuga iki Uvuze? Hehe. Ibwo tamasimbi ubwo bashatse kuvuga iki? Ndaza kureba muri dictionary rwose ntabwo nakubeshya ntabwo nakubeshya. Amasimbi urayazi? Amasimbi si bibero byo urabona iyo uhinze. Hari ukuntu kubita nka gutya none iyo ugisende kigahita kivamo. Nani yari tamasimbi? Ya, si byose amasinde cyangwa. No, nibyo urabona iyo uhinze. Uri gushaka gukora umurima neza. Urabona ukuntu kubita ni igisinde gihita kivamo. Naho gato gikunkumura. Aga ari byose. Ubundi amasimbi, ubundi sino nicyo bita amasimbi. Mukiri kinyarwanda. Babyita? Sino nicyo bita amasimbi. Oh, none si wowe uvuze ikota amasimbi. Ndabaga ko twebwe niyo tuba turi kota simbi. Oh, ikota amasimbi. No, sino mu kinyarwanda ikota amasimbi. No, amasimbi nicyo bita ubwo sino. Oh, sino mu kinyarwanda. Ndekeza hamwe n'izina ry'ikirunga karisimbi. Kuko nari hejuru habari urubura hejuru. Adito. Sino muri karisimbi havamo. Hejuru habari urubura hejuru. Surura rubura nirwo rwitwa amasimbi. Amasimbi. Sivuze nibwo tamasimbi no kaho hantu haba urugero nk'iyo turi muri sino izuba rirava ariko akagumaga konje. Aba ikota ama ubu turi kota amasimbi. Tuba turi kota sino. Ubwo barabare hehe? Ubwo bo ni hakurya y'amazi. Okay, none ushara kora ku bantu bose bari hakurya y'amazi. Natwe turabakurikirana abantu bose bari kota amasimbi turabakurikirana cyane. Turi kubasohoza abantu bari kota amasimbi. Ariko kana nakananze tu ntabwo nari nkazi for sure ya. Kota amasimbi ya. Ubwo urakamenye. Ya ndakamenye. Ukubona ko ubumenyi burahurwa. Yes, hanyuma nibyo wari utubwiye abantu bari gukurikiye kuri Big Mind TV urabasaba iki? Ni support nta kindi nabasaba ni support bagakomeza bagasharinga ni iyo comment, subscribe, everything to nk'umugani wa yakukunda ibintu bitatu nkeka ko natwe ibintu bitatu tuba tubikeneye. Yabagenda babikore rwose. Kuri wowe comment ushobora kureba ikakurakaza yabivuga ngo iki? Nta comment yandakaza. Kere ku ntunze ku mubyeyi wanjye ya. Ntunze ku mubyeyi wanjye naho kumbyira mu bintu bijyanye n'amazi. Ntabwo yaba ari comment. Uko utuka ndavuga comment urashaka commentinga ku kintu wakoze. Nta comment yambabaza kuko uje ukambwira ati ibintu ntabwo wabikoze neza next time ndaza no nkabi ndabihindura. Urabikosora. Ya comment ntacyo upfa kuba uta
tavuze ku bintu bijyanye n'ababyeyi naho kumbyira kuri njyewe isogo ya noneho reka tugushimire cyane kuba noneho witabiriye butumire bwa Big Mind TV wakoze kubana natwe kandi nkuko nabyo kubyiye rwose ino support ibikenewe kandi shara ku bantu bose bareba Big Mind TV bakomeza bakurikirane naho umuzigo wa Mr. Desire B every 3 months hano hose bagenda bakore subscribe kuri Mr. Desire B Instagram Snapchat Facebook everywhere Mr. Desire B yese wabyumvise ni Desire B twari turi kumwe n'undi mu kiganiro kitari kigufi tugira nyangaha nkubutsa yuko n'ubundi nyabona ushobora kusura urubuga rwe nibundi ni Mr. Desire B wahagera ukareba ibikorwa bye ukaramusigira igitekerezo ushaka kumusigira igitekerezo bwa uti yenda hindura ibi ngibi cyangwa se komereza aho ngaho cyangwa hari ikindi kintu umusaba hanyuma ariko nanone kwibutsa yuko nubundi ufite n'igitekerezo ku biganiro tugenda dukora twandikira comment kugira ngo nubundi tugende tugufasha neza cyane kandi nanone sinabwo narekura mikoro ntakwibukije yuko berwa fashion tugenda tugufasha kugenda usa neza cyane wambara imyenda myiza cyane ku matisi meza meze neza ane amakoti afite ameze fresh bagufite imishana na myiza cyane imyenda y'ibirori bitandukanye andugenda wambara ukavuga kuti nta muntu uhindukira ngo ndebe kuko nambaye nabi nundi uradusanga ku manda 6304 tugenda tukwambi kugenda bimera neza cyane ni Dayton Ohio hanyuma ariko nkakubutsa ko ibiganiro bya Big Mind TV byo nakagaruka ariko nkeka ko aba tipe ba berwa fashion atay Dayton right yeah baba uze kuba inomero zanjye waze kunyambika kuko harano hari igikwe muri no mense baze kunyambika rwose baze kumpamagara Daniel ndabizi uradukurikiye uyu munsi Ohio Daniel uradukurikiye umutipe ashaka icyango Dayton aye yeah ampamagara rwose umukira wa mbere wamubonye yes hanyuma noneho katugushimire wakoze kubana natwe yeah ciao ciao.